ibihe byiza kuri mwe mwese mwahisemo kubana na Lemigo TV n'umwanya makuru mu Kinyarwanda. Dore zimwe mu ngingo z'ingenzi agiye kwibandaho. Mu karere ka Gasabo, bamwe mu barezi mu kigo cy'amashuri abanza Bonaventure Hope Foundation School barasaba kurenganurwa kuko bamaze amezi 8 badahembwa. Mu mujyi wa Kigali, bamwe mu baturage bakoreshaga umuhanda uva hahoze Radio Rwanda ugera ku nyubako izwi nka Centenary House baravuga ko gufunga uyu muhanda byatumye aho kubyigana kw'imodoka. Naho hanze imipaka y'u Rwanda muri New York, akanama gashinzwe umutekano ku isi kakoze inama yiga ku mutekano w'abatinganyi mu bice byugarijwe na Islamic State. Naho muri Korea, ibihugu byombi byemeye guhagarika amasasu binyuze mu biganiro. Aya makuru muyagezwa ku bufatanye na Sadolin. Mbahaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye, mugiye kugezwaho nanjye Rose Nishimwe. Kuva mu ntangiriro z'icyo cyumweru, umuhanda uva ahahoze Radio Rwanda ugera ku nyubako izwi nka Centenary House wahinduwe umuhanda w'abanyamaguru gusa. Iki cyemezo cyaje mu rwego rwo gushyira mu bikorwa igishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali. Gusa bamwe mu baturage bawukoresha bagaragaje ko bahangayikishijwe n'umubyigano w'imodoka uri mu mihanda, ndetse bavuga ko hari n'ikindi kibazo cy'umwanya muto wo guparikamo imodoka zabo. Polisi y'igihugu ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ivuga ko izi mpinduka nta kibazo zizatera kuko ngo umutekano mu muhanda uhari. Inkuru ya Ngabo Nziza Kizima Joela. Kuva imihanda imwe n'imwe yafungwa ikagirwa y'abanyamaguru gusa, bamwe mu baturage ntibabyumvise kimwe. Haravuga ko babangamiwe n'iki cyemezo bitewe n'umubyigano w'imodoka nyinshi uri kugaragara mu mihanda, bigatuma abagenzi batinda mu nzira, abandi bakaba ko parikingi yabaye ikibazo. Hano mamaze imyaka 32 mu mujyi wa Kigali mpakorera, ntwari ipikipiki, ntwari imodoka, ariko uyu munsi imikorere yabaye mibi. Harimwo umuteyaje nyinshi, inzira zahindutse. Ni ukuvuga ngo umuntu niba umuntu avaye umuntu Nyabugogo akamuzamura mujyanye kuri CHK aragomba kujya guca mu zindi nzira. Ku isoko hahora hafunze iteka, amakamyo yari hafunze hapakurura. Ahantu hose tuca dufite gaspillage, ntabwo twishimye kuko inzira twacaga zoroheje bazifunze. Nibyo nari ntangiye mvuga, yagabanutse cyane kuko abaza batugana ntawubona haparika kugira ngo abashe kuba wamuha icyo aje gushaka, akabasha kuzenguruka inshuro nyinshi cyane kugeza ubwo abuze naho aba yahagarara. Sinzi amaherezo bo. Natwe twatunguwe, turabona gusa imihanda abantu baje, amamodoka abaye menshi, ntabwo turasobanukirwa ibyo ari byo. Baza bagakemura iki kibazo kuko bikomeje gutya, hano hazaba accident bo. Kurabona hose n'abapolisi baje, buriya birasaba ko babidusobanurira neza. Byaduteye impungenge nyinshi cyane. Natwe sirikulasiyo ahangaha urabona ko abantu bose bari jene, uko twaparikaga amamodoka ahangaha urabona ko byahindutse. Uretse no kuba hari ikibazo cy'akavuyo mu muhanda no kubura parikingi, bamwe mu bahakorera ubucuruzi bavuga ko kuba imihanda imwe n'imwe mu mujyi wa Kigali yarahinduwe iy'abanyamaguru byababangamiye mu bucuruzi bwabo kuko ngo batangiye kubura abakiriya. Bakaba barafashe icyemezo cyo kuba nta sirikulasiyo z'imodoka zaca hano muri uyu muhanda, ariko mu by'ukuri nta bakiriya turi kubona. Kubera nta bakiriya turi kubona ni ikibazo. Njye mbona ari icyemezo wenda bakongera bakaganiraho bakicara bakareba, kuko hano ni mu mujyi hagati. Ikindi niho amabanki ari, ntabwo umuntu azaparika imodoka kuri sima cyangwa imfira kuri gare ngo azane miliyoni 100 muri banki zitwaye muri amverope. Urumva rero ni ikibazo. Njye numva bakongera bakiga ku kintu ku cyemezo bafashe, natwe bikadufasha kuba twakomeza tugakora. Baza batugana ndavuga abakiriya, ntabwo bimeze neza, ntabwo umuntu abona ahagarara, kiriyanteri yagabanutse kubera izo mpamvu. Ku ruhande rwa polisi y'igihugu ishami rishinzwe umutekano, bavuga ko kugira ngo iyi mihanda ifungwe ari ibintu byizweho. Basobanura ko nubwo hari imihanda itakinyuramo imodoka, hari indi yateganyijwe ko ndetse hari naho bakoreye parikingi y'abantu bazana imodoka mu mujyi. Aha umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano w'umuhanda Superintendent Jean-Marie Vianney Ndushabandi aragaruka ku byateganyijwe mu rwego rwo guhangana n'iki kibazo. Kugeza ubu nta ngaruka mbi zari bwaboneke, kuko turebye mu mikoreshereze y'umuhanda hari ibyapa, hakaba n'abapolisi bunganira abakoresha inzira nyabagendwa, baba ari abakoresha iyi mihanda mishya yaba yarahindura ibyerekezo
haba ari abakoresha umuhanda ariko banyuzemo mu buryo buziguye ariko kugeza ubu nta kibazo tububona nacyo abaturage baragenda na ikindi nuko urebye mu by'ukuri ntibaritabira gukoresha wa muhanda nk'abanyamaguru usanga basa nk'aho bibana nanone kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko bivuze ko ariko ntibarabimenyera barakikanga ko hari imodoka iri muri uwo muhanda ariko nibimara kumenyerwa bizaba polisi yifashisha ibyapa biyobora ibinyabiziga twibaza ko utwaye ikinyabiziga wese ari byo abanza kwiga amategeko y'umuhanda mbere y'uburyo umuhanda ngo atware ibyo rero turabyunganira kugira ngo dushobore kugabanya bwa bucucike bw'ibinyabiziga aho bishoboka ariko noneho by'umujyi wa Kigali by'umwihariko kuko ni nawe ufite mu nshingano zayo imihanda mu mujyi hari gahunda ndende aha batangiye gushyira umuhanda umwe ukaba uw'abanyamaguru gusa hari n'izindi gahunda ziri imbere aho bateganya kubaka parking cyangwa se aha ya modoka mato y'abantu ku giti cyabo azajya asigara ari nako bateganya za bisi zizajya zivana aba bantu hamwe baparitse amamodoka yabo matoya bakinjira mu mujyi aho aya mabisi azaba ari make bisi ishobora kuba irimo abantu guhera 40 kuri 40 kuzamuka mu gihe ugiye kureba wasanga imodoka 40 z'amavatiri zishobora kuba zinjira mu mujyi zizanye buri modoka irimo umuntu umwe ugasanga mu mujyi harimo imodoka 40 bivuze ngo harimo n'abantu 40 gusa ariko ushobora gusanga bisi imwe yazanye abantu 40 urumva ko ari inyungu ku bidukikije ni inyungu ku bantu kuko bigabanya na ya myotsi icyemezo cyo guhindura imihanda imwe n'imwe cyafashwe n'umujyi wa Kigali gitangira gushyirwa mu bikorwa kuva ku wa mbere w'iki cyumweru umuhanda wahereweho ni umuhanda uri mu mujyi rwagati uva kuri Ferrouge zo kuri Centenary House kugeza kuri Ferrouge z'ahahoze Radio Rwanda hateganyijwe ko n'imihanda izafungwa cyangwa igahindurwa iy'abagenzi gusa mu gihe hari izahindurwa n'icyerekezo kimwe ibi bita sens unique mu Gifaransa Ngabonziza Kizima Joela Limigo TV arakoze cyane ngabo nziza kizima Joela dukomeje n'andi makuru twabateguriye inama mpuzamahanga y'ibihugu biri mu muryango w'ibiyaga bigari ku bufatanye na banki nyafurika bateguye inama y'iminsi ibiri ku buringane agamije amahugurwa y'iminsi ibiri agamije ubukangurambaga ku buringanire mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro umunyamabanga wa leta muri ministeri y'umutungo kamere havuga ko ihohoterwa rikorerwa abagore rikunda kugaragara mu bihugu birimo imitwe yitwaje intwaro akaba ariyo mpamvu bafashe ingamba zo kurihagarika Bogarse Bushishi afite inkuru irambuye mu masezerano y'i Dar es Salaam abakuru b'ibihugu bashyizeho ingamba zo guteza imbere uburinganire mu nzego zose ndetse no mu bice bitandukanye naho amasezerano y'i Kampala ibihugu bigize inama mpuzamahanga y'ibihugu biri mu muryango w'ibiyaga bigari washyizeho gahunda yo gushyira abagore mu nzego zifata ibyemezo mu gice cy'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro nka kimwe mu byarwanya ihohoterwa rikorerwa abagore muri uyu murimo w'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro umunyamabanga wa leta muri ministeri y'umutungo kamere Evode Imena avuga ko mu rwego rwo guhangana n'iki kibazo cy'ihohoterwa byabaye ngombwa ko hashyirwaho ingamba mu guhangana n'iki kibazo akavuga ko muri iyi nama haba haje impuguke zitandukanye mu kureba icyakorwa ndetse no gushishikariza abagore kwitabira uyu mwuga mu myaka yashize niho byagaragaye cyane yuko hari guhohotera igitsina gore byaberaga ahakorerwa ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro cyane cyane mu duce tugengwa n'imitwe yitwaje intwaro ibyo rero byagaragaje isura mbi cyane kuri uyu murimo ku buryo byabaye ngombwa ko hajyaho ingamba zihariye ngo tubirwanye ariko nk'uko wabivuze ntabwo biba gusa mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro ni nayo mpamvu mu nama nk'izi haba hajemo impuguke zitandukanye zo no mu maministeri yo guteza imbere uburinganire n'ubwuzuzanye ministeri z'umuryango kugira ngo nabo bafashe abo muri ministeri zo bucukuzi bw'amabuye y'agaciro kumva neza ukuntu ibintu byakorwa no gushishikariza abagore kuza muri uyu murimo umwe mu bitabiriye iyi nama avuga ko bitewe n'uko amabuye y'agaciro ari kimwe mu mitungo kamere itanga amafaranga menshi ariyo ntandaro y'umutekano muke uboneka mu karere ambassadeur Liliane Berthe Mokodopo avuga ko kuba umugabane wa Afrika ukize ku mabuye y'agaciro bituma uhura n'ibi bibazo
akavuga ko abagore bagira uruhare mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu rwego rwo guhangana n'ibi bibazo. Muzi ko ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro buba amafaranga menshi, akaba ariyo mpamvu akarere k'ibiyaga bigari gahura n'ibibazo bitandukanye. Tukaba twifuza ko abagore bagira uruhare runini kugira ngo babashe guhangana n'ibibazo by'ihohoterwa, iby'ubukene ndetse n'ibindi. Bashobora kurwana urugamba rukomeye mu kurwanya ubukene. Imibare itangwa na Minisiteri y'umutungo kamere igaragaza ko mu mushya 727 zatanzwe ku masosiyete cyangwa se amakoperative y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, muri zo 19% zahawe amakoperative cyangwa amasosiyete ayoborwa n'abagore. Mu bakozi 37,000 birenga, 16% ni abagore. Minisiteri ikavuga ko iyi mibare ikiri hasi ariko ikenewe kwiyongera. Bogar Sebushishi, Lemigo TV. Bamwe mu barezi bo mu kigo cy'amashuri abanza Bonaventure Hope Foundation School giherereye mu murenge wa Kinyinya ho mu karere ka Gasabo barasaba kurenganurwa n'inzego zibishinzwe kuko bamaze igihe kitari gito badahembwa. Umuyobozi w'iki kigo niyo Nizeye Bonaventure yemera ko iki kibazo koko kimishahara gihari, ariko nawe agashinja abo barezi kuba batarabashije kubahiriza amasezerano bagiranye. Ubugenzuzi bw'umurimo mu karere ka Gasabo icyo kigo giherereyemo buvuga ko icyo kibazo bukizi kandi bwagerageje guhuza impande zombi mu buryo bw'ibiganiro. Inkuru irambuye na Tito Dusabiremo. Abarezi basaba kurenganurwa bagera kuri 7 biganjemo abaturuka mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda, bavuga ko bamaze amezi 8 bakora ariko ntibahembwe, ibintu basanga ari akarengane gakomeye. Naje na dipoza aranyemera ngo arashaka umwarimu, ntangira gukorana nawe neza gutangira mu kwezi kwa mbere kugeza ubu ngubu mu kwezi k'8 na kintu nari nahembwaho. Amezi 8 arashize turashonje, turi mu mazu y'ubukode bara nyini ukurya kwinaha, kandi turabanyamahanga n'ubu ngubu njyewe nagundi umunyarwanda naturutse Uganda. Aba barezi bavuga ko ikibazo cyabo bakigejeje ku nzego zibishinzwe ku rwego rw'umurenge n'urw'akarere. Kuwa mbere tariki 24 Kanama ni umunsi bari bahawe wo kwishyurwa, ariko batungwe no guhabwa sheki bagera mu mabanki bakabura amafaranga. Baratwihanganisa, baratubwira ngo twihangane kugeza uyu munsi. None uyu munsi yatuhaye cheki, tugeze muri banke tushanga cheki yatuhaye ntabwo izigamye, ifite ikibazo ku madosiyo yasinyeho. None tusanga amazina ya ari muri konte nagwa ariye signature niye, ariko amazina ari muri banke nagwa ariye. Yaduhaye sheke, aduhaye sheke, tugeze muri banke nta mafaranga hari. Ubwo rero biradushobera. Umuyobozi wa Bonaventure Hope Foundation School niyo Nizera Bonaventure yemera ko atahembye abakozi kubera ikibazo cy'inyubako, ariko ngo bari bumvikanye ko bagomba kwihangana, gusavuga ko batabyubahirije ahubwo ngo bahisemo kureka akazi. Ikibazo cyaje kuvamo kuboneka kimishahara, turicara turaganira bose nkuko ari abakozi bakoraga hano. Bitewe n'inyubako twasabwaga kurangiza byangombwa tutari turabona, turicarana nk'abarezi turavuga tuti iki kigo ni cyacu, twese turafatanya kugira ngo tugiteze imbere. Bityo rero murabona aho kugira ngo tube twahagarika ishuri turifunge kubw'ibyumba bibiri badusaba kubaka n'ibyangombwa tutarabona, twakwicara tukumvikana. Turicara turumvikana, tujya inama y'uko hari amafaranga make bagomba guhabwa yo kumanura imbabura cyangwa yo kubasapoti. Ku kibazo cyo gutanga sheki ariko abazihawe bagera kuri banki bakabura amafaranga, niyo Nizera Bonaventure asobanura ko byatuwe n'uko konti ze zari zifite ibibazo, ariko akizeza ababarezi ko bitarenze kuwa mbere w'icyumweru gitaha azaba yakemuye ibibazo byose bakabona amafaranga. Ikibazo rero cy'ayo masheke ntabwo ari uko basanze sheke zitazigamiye, ahubwo konte irimo ikibazo. Icyo nabasaba bakwihangana, bamara kwihangana bagategereza kuwa mbere w'iki cyumweru ikibazo cyabo kizaba cyakemutse. Umugenzuzi w'umurimo mu karere ka Gasabo Gakuba Jean Damascene avuga ko ikibazo cyabo barezi yacyakiriye, ariko ngo yarazi ko cyakemutse kuko ubwo yatumagaho impande zombi ngo zihuze biciye mu biganiro nk'uko amategeko abimwemerera batamwitabye. Icyo kibazo cy'abo barimu naracyakiriye nk'uko bakingejejeho. Icyo nagikozeho rero
natumije umukoresha kugira ngo nzahuze impande zombi ndebe n'icyo nazunganiraho dukurikije amategeko agenga umurimo. Nabahaye rero ubutumire bashyira uwari umukoresha wabo cyangwa se umukoresha wabo mbaha n'itariki bagombaga kwitabiraho kugira ngo ngerageze kubahuza tunatange n'inama ku mpande zombi, ariko abarimu kuva bagenda n'itariki nari nabahereyeho tuzahurizaho impande zombi ntabwo nongeye kubabona. Itegeko rigenga umurimo mu Rwanda mu nyingo yaryo 140 rivuga ko iyo havutse impaka zihariye ku kazi hagati y'umukozi n'umukoresha, uruhande bireba rubanza gusaba uhagarariye abakozi gukemura ayo makimbirane ku bwumvikane. Iyi intumwa z'abakozi zidashoboye gukemura ayo makimbirane, uruhande bireba rubimenyesha umugenzuzi w'umurimo rusaba ko yakemurwa ku bwumvikane. Iyo kumvikana bidashobotse, ikirego gishobora gushyikirizwa urukiko rubifitiye ububasha. Tito Dusabirema, Demigo TV, i Kigali. Arakoze cyane Tito Dusabirema. Dukomeje mu yandi makuru, ariko noneho arebana n'ubuzima. Kwisiga amavuta ahindura ibara ry'uruhu ngo bishobora kugira ingaruka ku ruhu rw'uwayisize, kuko bishobora no gutera kanseri y'uruhu kubera ko iyo miti ihindura ituma uruti rw'uruhu rutakaza imbaraga mu kwirinda, bityo igaha icyuho uburwayi bw'uruhu butandukanye. Debi Konsolera Dukunda afite inkuru irambuye. Abantu batandukanye muri iki gihe, cyane cyane biganjemo abagore n'abakobwa, bakunze kugaragaraho kwisiga imiti ihindura uruhu, benshi bakunze kwita kwitukuza. Benshi mu babikora bahamya ko baba baharanira gusa neza, kugendana n'ibigezweho, cyangwa se kugira urwego runaka babarizwamo. Abaturage batandukanye bo mu mujyi wa Kigali baganiriye na Demigo TV bayihaye ibitekerezo bitandukanye bijyanye n'uko bumva iki gikorwa cyo kwitukuza. Kuko umuntu yabonye abandi batukura, we yabona wenda afite uwo bwiza buri na kirere, ntabwo yumva bimukwiye. Yumva arengejeho gato byamubera byiza kurutaho, nawe akaba yajya ku isoko kuruta aho yenda yabari. Ngiye ku bwanjye kwitukuza ntabwo ari byiza, kuko bigira ingaruka nyinshi ku mubiri, kubera ko niyo witukuje ari igihe ushaka gukora agisida bakudoda n'udodeke. Amavuta ahindura uruhu hari abantu bayakunda bayisiga bagasa neza, ariko ngiye ku bwanjye nkunda amavuta asanzwe adahindura uruhu, kuko uruhu rwanjye ndarushima. Ngiye ukuntu mbibona ni bibi pe. Hari ukuntu umuntu nyine aba yaravutse wenda afite inzobe cyangwa ari imibiri yombi akaba yakisiga akandi kamwongeraho gake, ariko nawe akabyo cyane. Nk'ubu nanjye nisize gake. Nubwo ariko abantu bakunze gukoresha aya mavuta ahindura uruhu, benshi muri bo ngo ntibasobanukiwe neza n'ingaruka mbi ashobora kugira ku ruhu rw'umuntu. Dr. Aime Hirwa arasobanura imiterere y'ingaruka zo kwisiga imiti ihindura uruhu. Kubera imiti barukoreshaho izo bita za kortikoide, izo bita za hydroquinone, ni imiti icengera cyane ku bijyanye n'imiterere y'uruhu, noneho ikazatuma mu minsi itaha urwa ruhu rudakomeza kwitwara nk'uruhu rusanzwe rwa wa muntu w'igikara ufite wa musemburo wa melanine wigiye hejuru. Ibyo rero ingaruka zo ni nyinshi, ariko iya mbere cyane cyane nko ku baganga babaga nuko urwa ruhu rwatakaje umwimerere warwo rugira ikibazo gikomeye cyo gukira igihe umuntu agize igisebe. Ikindi nuko kubera umusemburo icyo ushinzwe ni ukuturinda imirasire y'izuba ikomeye. Iyo imirasire y'izuba isigaye noneho yinjira ikagera mu mubiri, ibibi bijyana nayo harimo nk'amakanseri y'uruhu, nicyo ahanini nicyo kintu kiba gikomeye. Ariko kubera imiti bakoresha ari n'imiti yangiza uruhu bwarwo, ni uruhu ruba rushobora kugira uburwayi, ni ukuvuga ama infection y'uburyo bwose guhera ku bituri byoroheje kugera ku bibyimba. Ese byaba bishoboka ko umuntu wihinduye uruhu yakongera gusubirana uruhu rwe? Iki kibazo kirasubizwa na Dr. Aime Hirwa. Yamaze gufata icyemezo cyo kubihagarika habaho kumukurikirana, kugira ngo kuko ni imiti baracengeye mu ruhu isaba igihe runaka kugira ngo ibimaze kuvamo.
muri icyo gihe rero uruhu rushobora kugaragaza ibimenyetso byinshi harimo kumagara bya bisebe niba yaragize Imana igihe yitukuzaga ntibize icyo gihe bishobora kuza niho rero tumufasha kumuherekeza no kurwana na ziriya ngaruka noneho za ngaruka akenshi zimaze kurangira arongera kamera nk'uko yari ameze ntagira ikibazo na kimwe gusa akagumana bya bindi twise ingaruka z'igihe kirekire zishobora kuzamugeraho nabwo ariko iyo ari umuntu ukomeje kwikurikirana niyo zije tuzitangira hakiri kare nubwo rwose kwisiga imiti ihindura uruhu bigira ingaruka muri rusange nta bushakashatsi buremeza ko mu gihe umugore utwite yisize imiti ihindura uruhu byagira ingaruka ku mwana atwite abahanga bavuga ko umwana yagira ikibazo ari uko wenda yo nsibere ryaguyeho iyo miti inama itangwa n'abaganga muri rusange ni uko abantu bose bamenya kwiyakira uko bari ntibashake kwihindura Dr. Aime Hirwa avuga ko mbere yo kugura amavuta cyangwa indi miti yo kwisiga biba byiza iyo ubanje kubaza umucuruzi ibisobanuro ku mavuta ugiye kugura mu rwego rwo kwirinda kugura ahindura umubiri utabizi aha hiyongeraho ko umuntu wese ugize ikibazo cy'uruhu akwiye kwihutira kugana abaganga bakamufasha Debut Console Iradukunda Lemigo TV. Arakoze cyane Debut Console Iradukunda ni no kuri inkuru dusorejeho amakuru yo mu Rwanda twari twabateguriye mu kanya gato n'amakuru avugwa hanze imipaka y'u Rwanda ariko reka tubanze twamamaze. Dad, you said we could paint today. No, you actually remind me of myself. When I was your age, I actually asked my dad the same thing. I want you to remember two things: trust and quality. So you see, there can only be one choice. Sodolin, color your world. Trusted and admired for generations. Ubwuzu bw'umuryango uburyohe budasanzwe ubwiza buvanze n'ingano nyafurika itandukanye utasanga ahandi spaghetti silva wayisanga mu ma supermarket cyangwa mu maduka yose akwegereye spaghetti silva iramenyesha abakiriya bayo ko yabazana imana idasanzwe y'abageni aho ugura matira eshatu n'imisego yazo bakakugabanyiriza agera kuri 15% ku ijana yose urugero ushaka nka matira zaguraga 2,272 ubu ni 2,332 ushaka matira zaguraga 2,247 ubu ni 2,210 gusa ushaka matira zaguraga 2,330 ubu ni 2,196 gusa iyi promosiyo iboneka ku mashami yose ya Rwanda Form ku bundi busobanuro uhamagara kuri izi nimero zikurikira Rwanda Form, lo paradis di matela. Rwanda Form, matela nyarwanda. Target Mart Liquor Store yabazaniye amoko y'inzoga atandukanye utasanga ahandi. Muri Target Liquor Store urahasanga amoko y'inzoga saga 300 kandi ku giciro gitoya. Target Mart Liquor Store murayisanga mu gorofa ryitwa Ubumwe House ku Kimihurura
souhaitez un bel endroit pour vous divertir avec vos amis, votre famille, le Migo Hotel vous offre son espace comme d'habitude. Un repas de qualité, préparé d'une manière spéciale par des cuisiniers qui maîtrisent l'art culinaire. Les mets préparés à la culture rwandaise, à la chinoise, à la mongolia et tant d'autres pour votre santé. Chaque vendredi et samedi, vous êtes bien accueillis chez le Migo Hotel qui met à votre disposition son programme Happy Hour de 17h à 21h avec l'orchestre Impala et bien d'autres artistes. Les merveilles, c'est avec le Migo Hotel. Reka amakuru avuga hanze imipaka y'u Rwanda tuyahere muri New York. Akanama gashinzwe umutekano ku isi kakoze inama yiga ku mutekano w'abatinganyi mu bice byigaruriwe n'abarwanyi ba Islamic State. Akanama gashinzwe umutekano ku isi kakoze inama nshya yiga ku bibazo by'abatinganyi bari ku butaka bwigaruriwe na Islamic State. Abadiplomate bumvise amagambo y'impunzi y'umunyasiriya Subin Hass wabwiye ukuntu bimenyekanye ko hari abatinganyi bajugunywa ku butaka bavuye mu nyubako ndende batapfa bagaterwa amabuye kugeza bapfuye. Iyi nama yateguwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Chile mu rwego rwo kwita ku bitero bigabwa n'abarwanyi. Naterwaga ubwoba no gusohoka. Umuryango wanjye nta mutekano wari ufite. Ubwo papa wanjye wagenzuraga ibyo nakoraga byose yaje kumenya ko ndi umutinganyi. Fite igikomere mu gituza nk'ikimenyetso cy'uburakari bwe. Ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Loni Samantha Power yavuze ko iyi ari inshuro ya mbere akanama gashinzwe umutekano ku isi kaganiye ku bibazo by'abatinganyi, abashaka n'abafite ibitsina biteye kimwe kandi bashobora gushaka n'abafite ibitsina bidateye kimwe ndetse n'ibinyabibiri. Inama idasanzwe kandi yo kungurana ibitekerezo abagize Loni bose ntibari bategetswe kuhagera, naho Angola na Chad nabyo ntibyari bihari. Islamic State yashyizeho Leta ya Kiisilamu mu bice yigaruriye muri Iraq na Siriya. Undi mugabo munya Iraq ukora ibijyanye no kwamaza yatangaje aka kanama ku murongo wa telefone ko nta mutekano afite muri sosiyete arimo ko kuba umutinganyi bivuze urupfu iyo Islamic State kwishe abantu bishima kandi batekereza ko baba ari inyamaswa. Uyu mugabo akomeza avuga ko umuryango we wamwihindutse ubwo amenyaga ko Islamic State iri kumuhiga. Na hasi yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akora n'umuryango mpuzamahanga wita ku mpunzi n'abimukira ufasha guverinoma n'amashami yita ku mpunzi kubaka ubushobozi bwo kurengera abatinganyi n'ibinyabiri b'impunzi. Espanye na Maroc byataye muri yombi abantu 14 bakekwaho kwinjiza abantu abarwanyi mu itsinda rya Islamic State muri Siriya na Iraq. Spain and Morocco have Espanye na Maroc byateye muri yombi abantu 14 bakekwaho kwinjiza abarwanyi mu itsinda rya Islamic State muri Siriya na Iraq. Uku guta muri yombi byakozwe mu nkengero za Madrid no mijyi myinshi ya Maroc harimo na Fes na Casablanca nk'akunda kubera imyitozo y'abarwanyi. Ibije nyuma yaho umunyamaroke utuye muri Espagne agabye igitaro muri gare ya Moshi yavaga Amsterdam yerekeje I Paris. Naho muri Korea ibihugu byombi byemeye guhagarika amasasu binyuze mu biganiro. Korea ya ruguru yicushije icyatumye igaba ibitero kuri Korea y'Epfo, naho y'Epfo yemera guhagarika ibiganiro byamagana ishengeza amatwara rya Korea ya ruguru. Days of intense talks north and south Korea. Nyuma y'iminsi ibiri ibiganiro Korea ya ruguru n'iyepfo bagize ku mwanzuro guhagarika amakimbirane yatumye igice ibihugu biherereyemo cyumvikanamo amasasu. Aya masasu yatangiye nyuma y'igisasu cyakomekeje abasirikare babiri ba Korea y'Epfo. Seoul yasubije iki gisasu ikoresheje ibiganiro bica kuri radio na televiziyo byamagana icengeza amatwara bya Pyongyang. Itangazo ryashyizwe ahagaragara n'umuyobozi ufite umutekano mu nshingano za Korea rigira riti: Korea y'Amajyaruguru yagaragaje kwicuza ku gisasu bate ku gice kitagira abasirikare ku ruhande rw'Amajyepfo cyakomekeje abasirikare babiri. Korea y'Epfo yemeye guhagarika ibiganiro birwanya icengeza amatwara rya Pyongyang, n'Amajyaruguru yemeye guhagarika intambara y'igice kimwe. Nta jambo rese mbazi ryatangajwe n'Amajyaruguru ku bijyanye n'iki gisasu, nta n'icyemeza ko aribo bagiteye, ariko ijambo kwicuza ryanyuza Amajyepfo. Amajyaruguru ahakana kugaba ibitero bya gisirikare kuri Korea y'Epfo mu cyumweru gishize, ikintu cyatumye Amajyepfo nayo arasa. Kwamagana icengeza amatwara binyuze mu biganiro binyura kuri radio na televiziyo ntibyaneje Pyongyang, ariko biravugwa ko impande zombi zashyizeho amasezerano kandi zizakomeza kuyakurikirana mu rwego rwo kuneza imikoranire. Seoul na Pyongyang byahoze mu ntambara kuva mu 1950 kugeza mu 1953, irangira n'akaruhuko mu mwanya w'amasezerano y'amahoro umubano kuva ubwo warakonje. Umuryango w'ibihugu by'Uburayi urasaba ubufatanye ku gukemura ikibazo cy'abimukira ukomeje kwiyongera ku mugabane w'Uburayi.
Umugabane w'Uburayi ukomeje guhura n'ibibazo by'abimukira nyuma y'imyaka myinshi. Mu rwego rwo gukemura iki kibazo, Komisiyo y'Umuryango w'Ubumwe bw'Ibihugu by'Uburayi byakubye amafaranga y'ingoboka agera kuri 50 million z'amayero azajya afasha ku mipaka. Ariko aho ibimukira 50,000 binjiye mu Bugereki mu kwezi kwa karindwi gusa, umuyobozi w'ishami ry'ibikorwa mpuzamahanga Federica Mogherini yabajijwe niba nta kindi kirenzeho cyakorwa. Tugomba kumenya ko ibi nta n'umwe muri twe biri kuzana ingaruka nziza. Icyangombwa si uko buri wese akora umukoro we. Icyangombwa ni uburyo twarebera hamwe inzitizi n'uburyo twahangana nazo. Umubare w'abimukira ku mipaka y'Umuryango w'Ubumwe bw'Ibihugu by'i Burayi ukomeje kwiyongera. Si ukuva intambara ya Yugoslavia mu myaka ya 90 yasubije hasi ubukungu bw'ibihugu by'i Burayi bihere mu majyepfo ashyira iburasirazuba, byatumye benshi bari batuye muri iki gice bari biganjemo Abanyakorowasiya n'Abanyaserbia bimukira mu bihugu by'ibikire mu Burayi. Icyahoze Yugoslavia muri Ubumwe Repubulika ya Makedonia ikomeje kwakira umubare munini w'abimukira. Nk'igisubizo bahise bakora uko bashoboye ngo batware mu gihugu cy'igituranyi Serbia, mu gihe abimukira bashaka kwerekeza muri Hongereye. Kwa mbere iki cyumweru abantu 8,000 binjiye muri Serbia mu gihe kingana n'amasaha 28. Amashami ya leta atandukanye yahise ashinga amashitingi atanga n'ibiryo nk'ubufasha bw'ibanze. Ariko ikibazo kandi kikiri imbogamizi n'icyo gucunga ababimukira, bigaragara ko aricyo gituma bahita babimura vuba byihuse. Arakoze cyane Ingabire Yvonne, ni nawe udusoreje amakuru twari twabateguriye, ariko tutarasohoka muri studio reka twibutse ingingo z'ingenzi yibanzeho. Mu karere ka Gasabo, bamwe mu barezi mu kigo cy'amashuri abanza Bonaventure Hope Foundation School barasaba kurenganurwa kuko bamaze amezi 8 badahembwa. Mu mujyi wa Kigali, bamwe mu baturage bakoreshaga umuhanda uva hahoze Radio Rwanda ugera ku nyubako izwi nka Centenary House baravuga ko gufungura umuhanda byatumye aho kubyigana kw'imodoka. Naho hanze imipaka y'u Rwanda muri New York, akanama gashinzwe umutekano ku isi kakoze inama yiga ku mutekano w'abatinganyi mu bice byugarijwe na Islamic State. Naho muri Korea, ibihugu byombi byemeye guhagarika amasasu binyuze mu biganiro. Aya makuru muyagezwa ku bufatanye na Sadoline. Ndabashimiye cyane mwese twabanye muri aya makuru. Nshimiye cyane itsinda ry'abanyamakuru bamfashije gutara no gutegura aya makuru. Nshimiye cyane kandi ekipe tekinike yadufashije. Njye mwari kumwe ndi Rose Nishimwe. Mukomeze kunogerwa na gahunda za Lemigo TV yabateguriye. Imana ibarinde.